Icyo gitoki ni icyanjye, urutoki ngo weho bari kukwiba. Oya, ahubwo twumvikane iki gitoki. Nabi wacu. Iyi nabi wacu, nabi twumvikane vuba, urumva? Nawe. Aya mapera nayanjye, nta kibazo, ariko twumvikane vuba, ndi kugenda, ndi kugenda. Uri kwihuta? Ndi kwihuta, ndi Ariko kwihuta. ntandi kwihuta. Cyo nyine njyewe ni mugabo. Ndetse twicare tuwese tuganire. Waya, ariko wa mugabo ngira njyewe cyangwa ngo ugende mu hari ahantu nyine, hari ahantu ngiye kuvumba mu bukwe. Urangiye gukopesha iki gitoki? Oya, kandi taha wewe, taha kwikopesha. Abo ngo gutaha. Njya kugusanga ngo tuganire, ngize amahirwe yo kubonye. Ko rero Kuva kera kwa sabana byagenze gute? Nawe utayuvuga abana z'urugo, wabana n'umuntu umukene yakafunguriza. Saka barabura naka. Kahise akazi, izi ni imideli z'abajene ba kera. Ko rero winzana mu magambo menshi, uragura igitoki nangwa utahe. Ibyo byo kumbwira ngo turi inshuti ntabwo nacudika nawe. Nangahe? Mbara amadeni nkubure hano, ubure mu rutoki rwacu. Yego, kumugoroba. Okay, twagiye, uramangaye kirebe neza, haba i Burayi, haba muri Australia, muri Amerika, iki gitoki nawe wagisanga ufite muri uru rutoki. Iki gitoki niyo waje mu majyepfo. Akajya mu majyaruguru. Igitoki cyo cyanyuma mu bitoki byiza bibaho. Ingo nyine ndi kukubwira kumpa amafaranga. Nanjye ndakibonye mpita ngikunda, ndavuga ati ni wanyindika. Igitoki byanjye uri imashini. Shaka kubyiba. Uri Bralirwa se? Shaka kubyiba. Uri Skol se? Wenga gahe waririmbye izihe? Mbega agahinda. Umusaza uteye agahinda. Kahindire muri wese wakigo kiwe, uri kubona ari njye uteye agahinda? Ndagahinda njyewe? Nkwereke uko intama zambaye. Ibyo sibyo byaririmbye izihe? Niko umeze, uri igipupu. Njyewe umva, tuve muri ibyo ngibyo bizatuma duserera. Mbega ukuntu uri kunjya mu matwi, warekeraho igihe. Igitoki ageze nagusabye. Wajya n'imodoka. Ajya ni 37. Wareka no kunyereka gumenya. Wari unyibagije rero. Aha, urabishaka? Ese icyatanura? Yego, uri guca menshi. Uri kumva ngahe rero sasa? Igitoki nakubwiye ko nta hantu wakibona ubu ngubu, byaracitse, nta ntangaha bisigaye. Ubundi mu kanya urabona umuzungu bitaga Hasi ya zero amajyana. Sihakoraga. Eh? Hasi ya zero hari amafaranga akoraga. Umusarani wa kigo, vira mu rutoki. Nakubwiye winkorera ku gasuti, gukora ku gasuti kanjye nuko urambura akaboko witonze bikoraho. Ntabikira Mariya nagutya. Kiramara ni kaka wa kigo giwe, mvira mu rutoki ubundi, mvira mu rutoki. Kanigende. Cyo genda. Amafaranga sino. Genda, genda, ntabwo nshaka ko kunkurira ku gitoki. Tudaserera nahita ngwa inzu y'isuka. Vira mu rutoki wa mugabo, vira mu rutoki. Kumvikane umuntu ushaka kugurisha. Kumvikane n'abagurisha isanduku, kumvira mu rutoki. Ntabwo napfuye, ako kantu ushiramo ntabwo ari. Usibye no gupfa nta nugura atahanda guhamba mu rutoki. Wewe ntabwo washobora. Utwo naho ariko. Kandi wa mugabo ushaka amahane, ushaka amahane wa mugabo, wahava ushaka amahane wa mugabo, ushaka amahane wambira ku gitoki nakwica danjye. Ntabwo nishe bake. Shaka kuntema. Nje ntabwo nishe bakeya, ntabwo nishe bakeya, nakongeraho da. Nakongeraho. Aza kuhagera ntabwo bashyikira. Nakongera wow. Basaza nakinishije bose. Uza abantu nako wahava mugabo, wahava. Gukura izosi. Akobwa n'umuru inkuru zose si ni wowe wariteyeho, ni wowe Mana yandemye kimeze nk'umuzosi w'igitoki, undi bintu bigufi nka kandi nawe ntarakubwiye wa mugabo, Imana izaguhitaho kubera ubugufi bwawe. Buriya bijyanye imineke iryoshye. Wareka kunkora ku gitoki utagitera umwaka ukikabona, wahava adidi umugabo. Utwo tuntu ni udukemwa. Katwumva warusaza. Asazire mu irembo wa kigo giwe. Si ubundi umaze igihe kingana iki upfuye? Upfutse. Hashize igihe? Yarakubwiye ngo ngaruke nsange wamviriye ku gitoki.